muri amaturo baturaga bayampa na kimwe mu 10 mbwira iteguramo imodoka nguramo hirigisi akantu rero nge ntabwo nari nzi objectif afite yashyisaga posting akantu kaba karirukanse bari bo mukecuru w'iminkanyari n'ibiki ati ibintu ntabwo bishoboka atangira kubona abantu bamusaba ngo tuzabonana noneho rero ubu kuvuga ngo nge ngarutse muri muzika ndimo ndabyigwa ahubwo uyu mwana afite akazi kuko kwigisha umuntu mukuru biraruhije biraruhije ibyo narizi byamaze kuyobora nari na depoje nize leadership wagiye kwiga muri kaminuza narize diplome irabitse hariya ku buryo wigaga hehe nigaga Igitarama ku myaka 70 ingahe bamfasha umwanya nari mfite 61 nagize distinction rwose igitangaza Imana yankoreye nabaye wa gatatu twongere tukifurize kugira ibihe byiza cyane twizere ko umeze neza wanakoze cyane guhitamo kudukurikira iteka turagushimira hanyuma ujye unibuka gukora subscribe kugira ngo tubashe kujyana ubashe kumenya amakuru agezweho atandukanye by'umwihariko y'imyidagaduro n'uruganda mu by'ukuri twifuza ko rwagera kure rwatera imbere kandi hari aho tumaze kugera hari icyo tumaze gukora ni Nyarwanda TV nge nitwa Neza Valence bava nkuko bisanzwe uyu munsi rero abo tugiye kuganira nabo hari uburyo bafite aho bahuriye n'imyidagaduro kandi cyane n'abantu baza kugira abantu benshi cyane inspiring cyangwa se ushobora kureba ikiganiro nawe ukaza kubakunda uti impamvu ni yihe uyu muntu n'umubyeyi w'umumama afite n'umwana w'umusore bahuje imbaraga bakora umuziki ngira ngo nuko wenda bitaye budukundira ariko ubwo uri inyuma ya kamera aza kudufasha kugira ngo muzi kubireba inzu yabo ni nk'imyidagaduro irimo ibyuma irimo gitari irimo ibikoresho by'umuziki n'ubundi dusanze ibyo bari gukora naho bitandukanye n'umuziki byose turaza kugenda tubikomozaho reka rero tubaha ikaze hanyuma birumvikana baraza gutangira batwibwira babwira abanyarwanda bari bo niyo mpamvu bahisemo kwihuza bagakora umuziki ari abantu bamwe ari umubyeyi ari mama ese babikomora kuki bumva bafite iyi ntego mu muziki n'ibindi ngibyo murakoze cyane kutwakira reka nanjye mbaye ikaze kuri kamera y'Inyarwanda TV yakoze nitwa Mukankusi Jeanne nkaba ndi umubyeyi ufite imyaka 62 mfite abana 12 dore ifoto twari wanje yitabye Imana nkaba ntuye hano kuva mu mwaka w'1992 kugeza uyu munsi niho umwami yaduhaye icumbi hari byarabiye nibyo rwose murakoze nanjye amazina ni Pacifique Manishimwe ndi umusore ndi umwana wa 9 w'uyu mubyeyi nkaba ndi n'umuririmbyi nkaba n'umucuranzi ndumva ibyo amakuru ni meza naho zero mbikomozaho umuntu wenda kuri kamera baraza kudufasha arebye hano mu nzu hari ibyuma bikoresho bitandukanye by'umuziki ahangaha hari amagitari nayo wenda muraza no kudufasha munacurangeho gatoya umuziki muri uru rugo ubanza rwose ari ikintu gifite imizi nkuko bivuze umuziki ni ikintu gifite imizi njyewe n'umutware wanjye ntakiriho yitabye Imana yego ariko twigeze kugira igitekerezo cy'uko dukwiriye gukorera Imana dukoresha no gucuranga noneho tugura gitari ntabwo twari tuzi kuzicuranga yego dushaka umuntu udufasha kutwigisha ariko yabasha kubimenya neza mbese igihe kiza gusa n'igitambutse kuko jenoside yakorewe abatutsi yabaye izo gitari twari tuzifite niba ko twanazihunganye imwe tuyihemba umuntu wadufashe guhunga indi turayisigarana rero ni uko ngo nyuma yaho nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi nibwo twaje gukora icyumba cy'amasengesho hano dushinga korali iyo korali rero haza kubaho icyifuzo cy'uko twashaka ibyuma bya muzika yego turabigura
ariko tubiguze dusanga nta muntu n'umwe wo kubikoresha buhari. mwaguze ibifite ubushobozi mutari mwakagize kuko wenda icyo gihe byari no mu bihe bishize ntabwo abantu bari bakagize ubumenyi buhambaye cyane. Kubera ko twasenganaga n'abandi twagerageje gukusanya mbese guhuza imbaraga, tugenda dutanga amaturo turabyegeranya, noneho tuza gutumiza Dubayi ibyo twabonaga ari ngombwa birimo za gitari na za migiseri, mbese ni ukuvuga icyo gihe ibikoresho twarabishatse, noneho haza kubaho ikibazo cy'uko habuze ababikoresha. Habuze ababikoresha, njye nari perezidante wa korali, byabaye ngombwa ko ninjira mu bintu byo kwiga gucuranga, ariko nari nkiri muto, nari nkiri mfite mu myaka 30 niga gucuranga n'umutware, warumva ko twari twarabitangiye mbere ariko bigasa n'ibidakunze kubera ko twabuze n'umwigisha. Rero twaje gushaka umuntu bidufashamo, ndabyiga numva ndetse njye sindi kubishobora kubera ko burya abantu b'igitsina gore tugira faiblesse mu bintu byinshi, ariko ndakomeza ndahatiriza, biza kurangira mbaye umucuranzi wa korali. Nacurangaga kompanyuma, rimwe na rimwe nkaba nacuranga na bazi. Umutware wanjye nawe aba umusoliste, ku buryo rero aba bana babyonse mu maraso, kubera ko abana bacu bose bato cyane cyane ukurikira imfura n'umuhungu acuranga sente. None haba binyuma, uyu ni uwa 9, ni umusoliste yafashe umwuga wa se, umukurikira uri inyuma ye yafashe ni umubateri, undi ukurikiyeho ari nawe bucura, nawe akora, mbese umwe ni umubateri, bucura niwe mubateri, noneho uwo wundi acuranga gitari bazi. Ubwo rero nanjye muri ino minsi nimo kongera gusa n'ushaka gusubira ku muhamagaro, ngiye ko nasubira muri akompanyi. Kuri wari umaze kugenda widusangiza rwose, ese ntekereza ko iyo mwataramye ahangaha bishobora kuba igitaramo cy'imbaturamugabo, kuko nta cyaba kibuze. Hari uvuza ingoma, hari uvuza bazi, hari soliste, hari ucuranga piano, urumva nta na kimwe kiba kibura. Ibyishimo bihora muri uru rugo biba bingana gute nk'abanyamuziki? Burya n'abantu bakunda kwizihirwa. Ibyishimo byo rero by'ukuri turabihorana, cyane cyane ko twabihawe n'Imana, yaduhaye agakiza turayimenya, bituma tubasha kubana amahoro. Icyo ni kimwe. Noneho rero uwo muzika hari igihe koko hano usanga hari igitaramo, abahungu banjye bidagadura, nanjye Imana yanshoboza nkaza nyine nkadondaguza imbaraga zanjye z'umuntu ukuze. Ariko igitaramo rwose byo hano akenshi turabigira, cyane cyane ku cyumweru, niwo munsi uba wabonetse abantu batagiye mu mirimo, mbese ku buryo rwose igihe cyose uzaza hano ku cyumweru uzasanga bishyushye. Uyu munsi twasanze bishyushye, ngira ngo wenda turaza no gucishaho gakeya kugira ngo abantu babone ko ibyo twahoze tuvuga ari ukuri. Ariko wenda mbere yuko tuza kugera aho ngaho, turi bwibande cyane nanone ku muziki. Hari benshi baba banyotewe kumenya byinshi kuri mwebwe, ngenda nagiye mbabona wenda kuri za social media n'utundi tuntu nk'utwo ngutwo. Watubwiye ko mwaje kugira igitekerezo cyo gushinga korali wowe n'umufasha wawe. Ibyo bintu byavaga kuki muri mwebwe? Hari ubuyumva bagamo wenda ikintu kijyanye n'ubuhanzi, byavaga kuki? Aho ngaho naba nkubeshye, muri twe nta muntu wiyumvagamo ubuhanzi. Mbese ni kwa kundi gusa urukundo rw'Imana rukwakamo, ukumva ushobora kuba wakora ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyanezeza Imana. Rero ntabwo twacurangaga, yenda hari uwabashe kugira igihangano azana, twabaga turirimba indirimbo zo mu gitabo, indirimbo z'Imana zo guhimbaza Imana ziri mu gitabo. Nuko nguko byagenze. ngira ngo uriya musore niwe ubizi cyane, kuko wabona wenda barumuna be bakuru be ni wa 9, tugiye gufite niba ari 12 ni nk'intumwa za Yesu neza neza cyane. ubona
byaragize umumaro ki kuvukira mu muryango w'abanyamuziki, kuvukira mu bantu bakunda kuramya no guhimbaza Imana biciye mu muziki? mu by'ukuri ku ruhare rwanjye nakuze wenda nkunda n'agapira gakeya, ariko umupira nabonaga nyine hari ukuntu udafite icyerekezo cyiza, kuko nakundaga kujyamo wenda ngataha bwije n'iki, ariko aho ninjiriye mu muziki ho byaramfashije nyine. Nabaga kenshi ndi hano mu rugo turi gucurangana na mama cyangwa se na barumuna banjye na bakuru banjye, ukabona ko ari ikintu cyiza. Rero ku umuziki muri rusange ku ruhare rwanjye numva ari ikintu kinini cyane wagiye umfasha. Ubu natangiye no gukora indirimbo zanjye ku giti cyanjye, yego mu by'ukuri ubona ko ari byiza. ni bande wenda muri bakuru bawe barumuna bawe ntabwo wenda babyinjiramo cyane, kuko ahanini cyane abantu bakora gospel ntabwo bakunze kuwita bamamara nk'abantu bakora umuziki usanzwe, ariko wenda ni nka bandi ubona ukavuga uti uyu muntu kuri gitari aramutse wenda abonye ahajya ikihuza n'abandi byabyara ibintu byiza bishimishije, uyu nguyu ku ijwi aramutse agize ahajya byabyara ibindi bintu bishimishije. Kuko muri wa 12 byanga bikunda, nibaza ko hari n'umwe utafite aho uriye n'umuziki. Hari abatabyinjiramo cyane, siko twese tubikora, ariko bamwe na bamwe turabikora. baririmba mu makorari ku nsengero, yego ariko ntibacuranga. Muri abo rero bavuze bagerageza kubyinjiramo, ni nk'abandi ubona ku buryo wenda bagize abo bihuza nabo bishobora kubyara ikintu cyiza cyanyura rubanda, cyashimisha abantu, kandi n'Imana, kuko burya Imana nitanga n'Imana. Mu by'ukuri barumuna banjye, mfite barumuna banjye babiri na mukuru wanjye umwe, nibo dukunda gukorana cyane muri nka bande. Rero akenshi na kenshi nyine iyo twahuye tugenda dusubiramo imiziki y'abandi yo hanze n'iyo mu Rwanda, ukabona ko hari ikintu kinini nyine biba bigenda bigaragaza nyine ko wenda mu gihe runaka kizaza cy'imbere dushobora kuzashyira hamwe tugakora timu ikomeye kandi ikagira umusaruro. Ku buryo urugo rwazavamo bandi ikomeye cyane, kandi burya nta kidashoboka. Abo twagiye tumenya kera bakoze umuziki bameze nk'impara cyangwa se n'izindi twagiye tumenya, nabo bagiye babitangira gake gake cyane. Kubera ko njye nakijwe kera, nakundaga nkazakora Hoziyana, baririmba nkumva nafashijwe, nkagira ingorane z'uko ntagira ijwi ryiza. Ntabwo nagiraga ijwi ryiza, mbese ku buryo numva mbabajwe n'icyo kintu, ariko nkavuga ngo uko biri kose Imana wenda ntiyita ku ijwi cyane, ahubwo ikireba n'ishyaka riri mu mutima. Ubwo rero ni muri ubwo buryo twaguze izo gitari tugacuranga tubihondagura tutanabizi, turirimba indirimbo z'Imana nyine, ubona ko ari ukubicurikiranya, ariko ari ishyaka ryo mu mutima, no kuba dukunda ayo makorari tubona aririmba neza, ukabireba ukuntu baririmbye ukumva wifuje kuba baririmba nkabo cyangwa se wacuranga nkabo, ariko ukabona revo iriho ntikwemera kuba babashyikira. Icyo gihe abari bagezweho cyane mu bijyanye n'amakorari, hari Hoziyana, hazaga wendamo n'abandi sinzi. Ndumva nyuma ya korari Hoziyana hari korari Baraka, kera bayitaga cya hafi, za kwihindura izina bayita korari Baraka. Noneho nyuma ya Baraka haje kuvuka indi korari, ariyo bano bana banjye baririmbamo bita Agape. Iza nayo iririmba neza cyane ku buryo mbese ubona ko nayishimishije. Ari nabwo abana banjye bafataga initiative yo kujya kuyirundamo bose, baba bacuranze muri yo bose uko ari abahungu bane, niyo baririmbamo ni nayo bacurangamo. Uretse ko abakobwa nabo ariko bahisemo iyo korari yindi bita Baraka, aba ariyo bajya kuririmbamo. Iyo korari mwashinze, mwagize igitekerezo cyo gushinga, iyo iherezo ryaje kugenda gute? Iyo korari yitwaga Inshuti za Yesu, ari korari y'icyumba. Ni amateka yandi yatuma twinjira mu bindi bintu, ko hari igihe muri ADEPR, ubwo ni ukuvuga ngo ni icyo gihe cya nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, hajemo akantu katari keza ku mwuka mubi. Noneho umwuka ujemo, twe twarasohotse
turasohoka turagenda twigira ahandi hantu aho bitaga Igihogwe. Twari abantu benshi cyane. Tuhageze tumara igihe ariko turi gusengera, ariko biza kuba ngombwa ko habaho itegeko sinzi aho ryaturutse rivuga ko abo bantu basohotse baza bagasanga abandi bakagaruka mu nsengero. Ni ukuvuga ntabwo mwari mugisengera muri ADPR cyangwa wenda twari tukiri muri ADPR, ariko kubera ko wabonaga hajemo mbese ibintu bitandukanye n'ibyo twari tumenyereye. Ubundi tumenyereye ko umuntu uyobora itorero aba ari umuntu wimitswe mu buryo buzwi, akaba yagiyeho agaragaza umuhamagaro. Ubwo rero twagiye kubona tubona haje abantu tutamenyereye nabo bashaka kuyobora. By'ukuri twarahunze kuko ntabwo twari tuzi ibyo bintu ibyo ari byo. Duhungana rero n'abapasiteri n'abakristo benshi cyane. Tugeze aho bita Igihogwe, hari terime bakoresheje bavugaga ko abasigaye ari abamunonoka, abagiye ari abakayihura. None baravuga ati rero abantu bakayihura musabwa kwihuta mukaza mugasanga abandi, bagasanga bamunonoka. Abo bari abayobozi ntabwo kugeza ubu aho amabwiriza aturukaga simpazi kuko nari umukristo, ibindi bitandeba. Gusa barabidutangarizaga bakaba bati ibukuru bavuze uko, none birasaba ko igihe runaka tuzagenda. Ngeraho kubera ko nari umuntu ukunda gusenga no kuyoboza Imana inzira, narasenze mbona Imana ntiyanyemereye ko nzajyana nabo. Nisigarira inyuma, nzi ko nshaka kuba nasigaye njyenyine, ariko nje kureba nsanga hari abandi bantu nabo babashe kwegera Imana barasenga, nabo ntiyabemera ko bahita bagenda. Abo rero ni njye waje kubakusanya mbazana hano. Nari mfite akantu ka nosi yo mu buyobozi, nari umuyobozi w'abadamu, noneho nkabenda n'umudiyakoni aho ku rusengero. Bituma rero abantu mbegeranya, mbashyira hamwe ndababwira muze dusenge, kuko niba Imana itatwemerera ko tujyana n'abandi, ariko ntabwo tugomba gucika intege mu murimo w'Imana. Nibwo rero twashingaga iyo korari, hari timu y'abantu batari bake basengeraga ahangaha. Igihe cyaje kugera Imana iza kudutegeka, kubera ko n'ubundi urumva niwe yari yatubwiye ko tuba turetse. Igihe yateguye cyayo cy'imyaka ijya gushyika 14, atubwira ati muhaguruke musanga abandi. Mbese ni ukwanga icyo gihe yari yatubwiye ngo misiyo mbashyiriye aha, murasengera ubugingo bwanyu. Misiyo ya kabiri murasengera itorero, iya gatatu musengera igihugu. Ubwo ibyo bintu twarabikoze iyo myaka. None igihe kigeze Imana yatubwiye ati rero mwasaga n'abakinira inyuma y'ikibuga, noneho nimujye mu kibuga ndani murebe. Biraduhagurutsa, turagenda tujya mu itorero, baratwakira. Ubwo rero twakiniye mu kibuga indani. Ibyagiye bikurikiraho ni byinshi cyane, ntabwo nabivuga bo muri aka kanya. Nuko nguko mbese iyo korari yabayeho, ariko noneho duhagurutse bya korari yahise ihagarara. Twagezemo hariho umusaza bitaga Samuel usabwa Imana, niwe wari representa. Aravuga ati korari mwishakira ukuntu bayigira, bayiha umwanya kuwa gatatu igiririmba. Mbise ngiye Imana irambwira ati muhagarike. Ngi rero icyo Imana ivuze nicyo nkora. Niba ivuze ngo kuruku niko nkora, niba ivuze ngo bireke ndabireka. Yaraduhagaritse korari nuko yahagaze. Nuko byaje kurangira, ariko nuza kubona ibi byuma biraha ntuze kubyitiranya n'iby'icyo gihe. Igihe cyaje kugera, muri icyo gihe twasengaga twari timu nyine y'abantu bagize bahuje b'abakristo bajya inama, tugatanga amaturo na kimwe mu 10. Noneho Imana iza kumbwira ngo ninguremo imodoka. Imodoka naguze, twari dufite umurimo wo kugemura abarwayi CHUK, naho twahawe n'Imana. Tukagemura abarwayi kuwa mbere no kuwa kane. Abantu bagatwara ibiryo babyikoreye ku mutwe, bakazinga igitenge. Yagera nkariya kuri gereza akabatangiye gushya, agatura akazingura igitenge, akongera akakizinga, akongera akikorera. Imana irabibona uwo muhatura akazi. Ihita rero muri amaturo baturaga bayampa na kimwe mu 10. Imbwira iteguramo imodoka.
nguramo hirigisi tukajya tuyitwaramo bya byo kurya twagemuriraga abarwayi. yego mu gihe rero twari dusubiye ku itorero nabwo nagisha Imana inama ndayibaza Imana nkora iki. Imana ingira inama ko ya modoka na bya bintu byose byaturutse muri ya maturo twaturaga ndetse n'amaturo nari naragiye mbika byose narabikusanyije mbipakira ya modoka mbijyana mu itorero. ibi ngibi uri kubona ni ibishyashya turimo gushaka mu mbaraga zacu, ariko ibyakoraga icyo gihe njye nahise mvuga ngo ibi ni iby'itorero reka tubijyane. ntabwo ryari ryantumye, nta misiyo y'itorero nari ndimo, ariko njye kubera ko nari ndi gukorera Imana ariyo ngendera ku byo irimo kumbwira, yambwiye ko mbijyana ndabijyana n'imodoka byose ko ntacyo ndayibahereza nditahira. reka ngaruke kuri uriya musore dusanze mu kanya mwari murimo mushutinga, ngira ngo wenda turaza no kugira akantu gato twereka abadukurikiye. ni uwuhe mushinga noneho muri gukora? umushinga turimo n'ubundi ni ugukomeza gukora indirimbo. yego indirimbo zo mu gitabo tugenda dukora imwe buri cyumweru, ariko hari na gahunda yo gutanga ubuhamya bwa mama. niyo twari twahereyemo rero, ubu twari tugeze muri gahunda yo gushutinga indirimbo. izo ndirimbo mufite intego ki kuri zo? wavuze ko buri cyumweru hariyo mugenda mukora, mufite intego ki kuri izo ndirimbo? izi ndirimbo ni indirimbo zagiye zikunda gufasha imitima y'abantu. abenshi baziririmba mu rusengero bazisoma, ariko hari n'ababa bashaka kuzumva kuri telefone cyangwa kuri mashine. rero dushaka kugenda tuzikora mu mwimerere wazo, tukagenda tuzibasangiza. waruvuze ko hari n'akantu gato mwabanjemo k'ubuhamya bw'umubyeyi. tugendeye kuri bucya duhaye, bisa nkaho n'ubundi afite bwinshi cyangwa se bugari cyangwa burebure. ubuhamya bw'agenda akora ni ubujyanye n'iki? reka ari nawe wenda ubitwibwirira kuko turi kumwe. ubuhamya nkora mbese ni ubugendanye n'amateka y'urugendo nakoze rwa gikristo. byatumye rero nanjye mfungura umurongo cyangwa se cano Jeanne Mukankusi, ngenda mbucishaho kugira ngo ubushaka abashe kubonaho. ubwo nyine nta yindi ntego ni uko mbese Imana irebye ikabona ko wenda ari cyo gihe niyo imenya uko iri bukize imitima. niba hari umuntu warunanijwe n'uburwayi akaba ageze ahantu yihebye, azabone ko hari undi muntu warwaye akagera kuri finali kandi Imana ikamugarura. noneho rero ubu kuvuga ngo ngarutse muri muzika ndimo ndabyigwa, ahubwo uyu mwana afite akazi kuko kwigisha umuntu mukuru biraruhije biraruhije. ibyo nari nzi byamaze kurihura, nari nadepoje numva ko ntazigera ngaruka muri ibi n'umunsi warimo. noneho uyu mwana nibwo nagiye kubona, mbona arambwira ati rero kubera ko nyine arimo kwinjiramo ibintu by'ubuhanzi, arambwira ati hari ahantu njya ati rimwe na rimwe najyanye na barumuna banjye bakambaza ngo se umuziki mwawukuye he, ibintu mwabikuye he? agahita ababwira ati ibi bintu ni ibyo mu babyeyi, mbese ni ibintu byaturutse mu babyeyi. ubwo rero umwe yaje kumubwira ati wambabariye ukazagira akantu kamwe ku gato cyane wafatana n'umubyeyi ukanyereka nkareba koko ko ibyo uvuga ari ukuri utatubeshye. umwana aje abimbwiye rwose ntabwo ndigeze mbyemera. naramubwiye ntibishaka kujya kunkoza isoni, imyaka mfite ntabwo ikinyemera gukora kuri gitari ngo ndamubwiye rwose ndakunaniye, nahise mwangira. ubwo rero yarakomeje akajya anyinginga. noneho igihe kimwe amfatira ari ku cyumweru mvuye gusenga, ndaza ninjira ahangaha ari kumwe n'uyu mubyara we, nuko ahita avuga ati mati mbabarira rwose utaragenda, ati dukorana akantu gato, ati ni gato aranyinginga. ntabyo nemeye, urumva ntabyo ni ukuri, numvaga nkiyumvamo. nibwo nahise ngenda ndarya ndaryama. ajya inama n'uyu ati saa 9 uze kugaruka. saa 9 mu kadomo baragarutse. noneho uyu ansanga mu buriri, nambwa ati mati ko wa mwana aragarutse wambabariye.
ndebye ukuntu yakomeje kumpendahenda ndavuga inteko nza mbisekagure nta repetisiyo nta kindi kintu turaje ibintu nyine twakoze akantu gato numva ntazi ibyo ndimo ariko ndabikora kugira ngo umwana wanjye yishime gukomeza guhangayika akantu rero njye ntabwo nari nzi objectif afite yashyize agapositinga akantu kaba karirukanse bari bo mukecuru w'iminkanyari n'ibiki ati ibintu ntabwo bishoboka atangira kubona abantu bamusaba ngo tuzabonane kuva mu kwezi kwa kabiri korona yaratangiye kubimbwira ko aramusaba ko twazabonana ndamuhakana ndamubwira simva ahubwo na kariya kantu wakoze warambabaje rwose ngerageza kumwereka ko ibyo bintu kubera ko numvaga bitandimye ariko njyewe ndi umuntu utagendera cyane ku byo abantu bari bavuge ahubwo ngenda ku cyo Imana yavuze umwana yakomeje kumbwira abanyamakuru bagenda bamubwira bati gutya ngeze mfata umwanya ndasenga ndavuga ibi bintu bishorewe n'iki nsenze mbajije Imana yakunze kumbwira ngo nzayikorera ikambwira dore ubu ndangije kwiga 2019 nize leadership wagiye kwiga muri kaminuza narize diplome irabitse hariya ku buryo wigaga hehe nigaga Igitarama ku myaka 70 ingahe bafashe umwanya nari mfite 61 nagize distinction rwose ubwo rero najyaga kwiga ngo ntarekomane ibintu ushaka ko niga nshaje n'ibyiki kandi ati ntukavuge ko ushaje njye kandi uzankorera kibase ibintu uzakora muri myaka pansiyo ko nayo n'ibiki ariko ubwo kumvira Imana ndagenda ndiye ubwo rero uyu mwana ubwo yari akomeje kuntitiriza ambwira abanyamakuru ibintu birimo gucicikana yaravuze ngo reka nsenge mbaze Imana nibaje rambwira iti cyagenda kubwiraga cyo kunkorera n'iki rero nibwo nahise numva numiwe mbere umwana nti noneho muri ino minsi rwose vuba ndavuga nti reka turebe akaririmbo twitozanya ninjire mu murimo w'Imana rero ubwo ibinyembeza ntizana binshoboza njye ku myaka mfite nuko gucuranga murabona ko bidafite injyana nta naho biva nta naho byaba bijya naho bidafite bijya kuko buriya hari impamvu wa mugani wawe ahubwo wenda ni nkuko wagize icyo gitekerezo cyo kujya kwiga ubwo ubundi we wagiye kwiga uvuga uti ko nubwo ngeze muri myaka ya pansiyo nyine wumvise kucyumvise ari ngombwa kugomba kujya kwiga kaminuza ibyo nabyo rero ni ubundi buhamya ibyo mabwiye ntimuzajya kuri channel muzagenda musanga utuntu n'utuntu njyewe nigeze kugira mbese wa murimo twakoraga wo kugemura abarwayi ubwo groupe yari itatanye Imana natubwiye mbere yuko dutatana ko umurimo ihushoje irangije atubwiye iti ndashaka ko umuntu wese ku giti cye ashaka umurimo nzajya mwibukiraho uburiya wari urwibutso rwa rusange ariko noneho umuntu ku giti cye ntiyirwarize ubwo njyewe ndicara ndatekereza ndavuga ngo mu bintu nzi Imana ikunda Imana yita ku mfubyi kandi ikita ku bapfakazi ndavuga nti rero ndi umupfakazi ariko nangiye gushaka imfubyi ngirira neza muri bariya bana 12 bose bari mu ishuri biga bari kwiga mfite n'umwana data yabyaye ari umusaza asigara aho na muka data atsindira kujya muri segonderi abubura minerivare ndavuga nti nabazaze mufasha nimba ikubwira uko ntugire ngo wenda hari izindi mbaraga zindi bushobozi nabonaga njyewe nubaga nizeye imbaraga zo gusenga rero nafasha abana b'imfubyi 10 basanga 13 mfite osharije imfubyi 10 ariko ni muri primaire aho nagiye ko urabyumva abana ndabariye umwaka umwe ndabariye umwaka wa kabiri ndangije imyaka 3 Imana irambura ngo hagarara irambwira ngo ndabibonye ku nkunda ahubwo genda unyigishiriza abantu uko abantu bankorera ujye ubabwira ko kunkorera ari uko umuntu afite urukundo ruri mu ndiba y'umutima
atari kuba umuntu afite ibintu byinshi kuko ushobora kugira byinshi ariko icyo gukora ntunagitekereze kubera ko nta mutima wo gukunda Imana ufite byinshi ukaba bifite byandagaye n'imfubyi uzibona zabuze epfo na ruguru ariko ntugire icyo uzikorera rero nyuma yo kuba Imana yampagaritse ikanambwira ko ibyo bintu uzajya mbibwira abantu mbigisha kuyikorera haciyeho igihe ngiye kubona mbona Imana ihagurukije umuntu imuvana mu Bubiligi araza arambwira ngo Imana yambwiye ngo ujye kwiga nkurihire njyewe ati ni uko Imana ntegetse jya kwiga nkurihire nahereye hirya mu Kiyovu hari ishuri rya teoloji njya kuryiga ariko ngenda numva nseta ibirenge vuba ni hamwe n'imyaka mfite ku buryo n'ishuri narigezemo nsanga ninjye muntu ufite imyaka myinshi urimo ishuri ndaryiga nkajya avuga ngo uko biri kose ahantu ushaka kuzahasebera Minerivare yansigiye y'umwaka wose ngiye kuyitanga numva ngize ubwoba ntanga igihembwe kimwe andi ndagarukana ntazabona ndi guseba nkabiri noneho amafaranga nyagarukanye nijoro Imana irangendera imbwira ko ikintu nakoze yakigaye ya Minerivare yose nsubiyeyo narayijyanye mpita nyitanga ngomba niyemeje gushikama ndiga igihe cyarageze Imana mureba tuvuga tutareba ariko irahari kandi iriho nkubwire ko tugeze ku iherezo rya shori nagiye kubona mbona wa muntu wandihe Minerivare wa mu Bubiligi yaje yicaye hariya mubonye mbere cyoya ndavuga uriya muntu ko mbizi ko nicyo wa nyuma yaje ate ariko cyo kirandenga nihagararaho ndikomeza barangije igitangaza Imana yankoreye nabaye wa gatatu ku buryo diregiteri w'ishuri yavuze ati cyakora nkurikije imyaka y'umubyeyi niwe wabaye wa mbere muri iri shuri noneho urumva Imana ari impaye ijambo iryo shuri ngo twaryita nk'iki birumvikana biga ibintu bijyanye n'iyobokamana ariko ni ibintu bigendanye n'iyobokamana kuko urumva nabyimutsemo njya muri kaminuza yabyo rero ikintu Imana yakoze wa muntu urumva ko yari impaye ijambo nahise nihuta njya aho ari ndagenda ndamuhobera mbese ndabaramuhobera cyane ati Jeanne wati sinarinzi ko umuhanga gutya ndamuhereza arareba arambwira ati kubw'iyo mpamvu uzakomeza no kwiga igitaramo muri kaminuza cyane wow arakomeza arandihira mbese byumvikana ngo imirimo dukora tukiri mu isi n'ingororano zayo turazibona kandi tuzabona tugeze no mu ijoro wa muntu rero nabwo yagiye kugenda Minerivare arayinsigira kwa kundi ndimo kwiga ya gusaza yavuze nubwo ubwo ngize Imana karagiye gitaramo aho ntabwo nzajyayo uvuga ntabwo najyayo ibintu byaba ari ukurengera hano haza umuntu arambwira ati nta mafaranga waba ufite ngo ngurize ndafite adafite icyo ari gukora mfata Minerivare ndayimuhereza nijoro ngo njyane ndota inzozi zampahamuye nagiye kurota ndota ndatwaye inda urumva ndi umurokore nta n'umugabo mfite noneho abantu bakandi bati se uriya muntu ko twari tuzi ko ari umuntu ukijijwe tukaba tuzi ko nta n'umugabo afite iriya nda yaturutse ijwi ry'Imana rirambwira ngo aho wabereye wari utarakorwa n'isoni ariko noneho zigiye kugukura kubera Minerivare wastanze urumva njye nari ndi kwigira inama mu mutima uko ryashoni ntazarijyamo ariko mbonye ko Imana ibishyizeho imbaraga nahise nzinduka mpamagara wa muntu ndabwira nti ya mafaranga yanzaniye nagize impamvu yihutirwa ndayakeneye arongera arayagarura nuko namara amaje njya kwigana igitaramo njya kwiga iyo kaminuza yitwa gute bayita emiti ngira ngo wenda ubuhamya ni burebure cyane bizanadutwara n'undi mwanya ariko ni byiza kuko abadukurikiye byanga bikunda hari icyo bakuye mu kiganiro tugiranye biri ko dusoze reka tugaruke gato kuri uriya musore wawe yatubwiye ko nakora indirimbo ku giti cye ngubu umaze kugira nk'izingana gute maze kugira indirimbo 5 zose ziri kuri YouTube yanjye yitwa Pacific Imana ishimwe yego zose ugiye wazibona zose nizo kuramya no guhimbaza Imana yego ntabwo uteganya no kuzajya ushyiramo n'utundi kuko wavuze ko mu turirimbo ukora cyangwa udukava hari ubwo mugerageza
no kuririmba indirimbo z'abandi bahanzi gutyo? yes byose binyura kuri iyo channel yanjye. Yego. Izo ubwo nari mvuze eshanu nizo nizanjye nanditse. Izindi zigenda nshyiraho ni izo mu gitabo dukorana na mama n'utundi tw'udukava ngenda nkora dusanzwe. Yes, nyuma yuko umusabye ko mwakorana akaririmbo akabyanga ariko bikaza kugira bigakunda ukagasharinga abantu, byagize impact imeze gute? Impact byagize nuko hari abantu nagiye mbona bagasharinga cyangwa se bagapostinga baba star bikanungura, barimo nk'abandi harimo Yago, harimo Aline Gahongayire, hari n'abandi na Emmy wo muri Amerika. Yego. Ni ibintu byagiye binungura cyane, bamwe bakanamamagara bambaza ati se umuntu nk'uyu muraziranye, batunguye nyine babwira ko ari mama ntibabyumva. Harimo n'abatabyemeraga. Rero nabonye ari ibintu bifite umusaruro cyane, mbona ko bishaka kuzayivuga butumwa rikomeye cyane dukomeje kugenda dukorana kuko byageze kure cyane. Yes. Guha mugani reka tunahirira hanga kugira ngo nakandi kazi mufite mu kanya gato gakomeze, ariko nitujye tunagirwa akanya ko kugira ngo tuze kuganira namwe kuko ibyo mufite ni byinshi, byo dukomojeho ni bike ariko ibyinge. Reka rero tubashimire cyane, hanyuma turazasaba na cameraman cyangwa se uriya mugabo uri hariya dufashe no kutwereka tumwe mu tuntu dusanze mukora agenda ducishamo twagiye tubikomozaho, hanyuma mukomeze kandi gukora umurimo mwiza munafasha imitima ya benshi, munarushaho gushyigikira mu by'ukuri abifuza kugana inzira y'ijuru. Mwakoze cyane. Child